friends mumeze mute? Twebwe tumeze neza. Ibigira iherezo TV nk'uko mubimenyereye. Uyu munsi nabwo tubazana ikiganiro cyiza turifuza ko tuganira. Ntabwo tujya kure y'ijambo ry'Imana, murabizi ko ariyo ntumbero yacu cyangwa se ariyo target yacu. Navuga ngo reka nakire COA wayo aze tuganire ijambo ry'Imana, tubwire ikintu kiri ku mutima we. Bibutse mwebwe mutarakora subscribe. Amahoro twizashimwe ese nahimba muzute neza ndimo ndabwira abantu batarakora subscribe ngo barebe hasi bakanda akazogera kugira ngo bajye babona ibiganiro byacu ko bije nuko bikeye. Ntabwo nsiba kubibishyuza cyangwa se kubibabwira kuko ni mu byo bitwereka ko badufitiye urukundo, tumeze neza. Wiriwe neza, umeze neza? Sava meze neza. Rero ibintu by'amasubscribers rimwe na rimwe kubibwira abantu kenshi hari igihe buriya ntabwo hari abantu bamaze kubihaga. Ntabwo bakwiye kubihaga kuko buriya harimo uburyo bubiri bwabyo. Tubakire tubigisha ukuri uko abantu badushyigikira cyangwa se bakunda ibiganiro byacu bakabikora, niko bitera imbaraga ubikora kubikora. Icyo ni icya mbere. Ikindi cya kabiri buriya donc biguha iyo umuntu agushyigikiye ni support, kuko aka ni akazi muri rusange, kandi umuntu yaguhaye inkunga cyangwa se agushyigikiye urumva harimo umugati muri rusange. Twajya tuganira n'abantu benshi kuri icyo kintu, hajya tuzakiganiraho. Ariko buriya iyo ufashe umuntu ukamuha gift ntoya na nyinshi wayimuha. Bivuze ngo rero nk'umuntu udukunda udukurikira, tumaze iminsi mikeya twashyizeho iyi channel yitwa Bigira Iherezo TV kugira ngo abantu mudukurikire, tubabwire imbaraga z'Imana, tubabwire imirimo y'Imana ikora. Urumva niyo ntego yacu. Hanyuma waramaze kumva utwiyumvishijemo uryohewe, uriya inkunga ntabwo ari ikintu kinini. Yego, mwadukora subscribe. Tutanagiye kure, nahoze mbwira abantu iyo ufite content cyangwa ufite ikintu baha, byanze bikunze ntabwo abantu bareka gukunda ibintu, ntabwo bareka kudushyigikira. Yego, nyeka icyo ni ikintu gisanzwe mu buzima busanzwe. Reka rero twinjire nk'uko nanivuze mu mwakire tuganire ijambo ry'Imana kuri abakunzi bacu. Nyekana bibanezeza kuba hari icyo twabaha dufite tuganira ijambo ry'Imana. Ni karibu. Murakoze cyane bakunzi ba Bigira Iherezo TV, turi kumwe tumaze iminsi tuganira ijambo ry'Imana, tubabwira buryo ki tuzakorana. Uyu munsi rero tugarukanye n'umugabo, umukozi w'Imana Robert, inshuti yanjye Prince. Ndagukunda cyane. Ndagukunda cyane kandi uri umuntu w'inyangamugayo. Icya kabiri, ntabwo najya kuvuga amateka, ariko abantu benshi baranakuzi. Uri umwe mu bakozi b'Imana bafite ibintu bikomeye. Uzashaka umwanya ubabwire imbaraga z'Imana ko Imana ikora mu rugo. Ndagira ngo tuze kuganira ijambo ry'Imana Imana ashyize ku mutima. Ndashaka kuza kubwira abantu ko Imana yibuka. Yego, ndashaka kubwira abantu ko Imana yibuka. Robert, Imana ijya yibuka. Ni ngombwa. None se niba umuntu yaremye mu ishusho ye ajya yibuka gute Imana itakwibuka? Ndagira ngo dusenge rero tuganire ijambo ry'Imana. Kandi tubahaye ikaze mu ijambo ry'Imana. Turagushimiye Imana yacu, tugushimiye kuri Imana idukunda, tugushimiye urukundo dukunda, tugushimiye imbabazi zawe zidahwema kutubaho. Luka yaravuze ngo kubw'umutima w'imbabazi w'Imana yacu igira nicyo kizatuma umuseke udutambikira. Abantu bose bari mu bihugu bitandukanye, abari mu migabane itandukanye, tubahaye ikaze mu ijambo ryawe. Kandi Yesu, ndagira ngo imbabazi zawe zitubeho, kandi ubwo tugiye kwamamaza inkuru nziza ku isi yose, iri jambo niryaguke rigira ahantu rigera. Mu izina rya Yesu, reka buri wese ahemburwe naryo. Reka twumve imbaraga z'Imana ziciye mu ijambo ryayo. Urakoze nyakubahwa, nkwemereye kukubera igikoresho. Mana nanjye ubane nanjye, umpagarareho kandi ungirire neza muri byose mu izina rya Yesu. Amen. Shaka tuganira rero nshuti zanjye, bakunzi babigira iherezo. Ushize nababwiye ko ibintu byose bigira iherezo. Reka nivugishe no muntu muri interview. Nta kibazo. Nagira ngo mbabwire ko ibintu byose bigira iherezo. Ushize nari ndi kubaganiriza mbabwira ko ikintu cyose kiriho kizagira iherezo. Ndagira ngo tusome Bibiliya, tuzatwifashisha kenshi Bibiliya. Ndashaka ko dusoma ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya mbere cya Mose cyitwa Itangiriro. Igitabo cya mbere cya Mose cyitwa Itangiriro, ibice byaho ni 30, umurongo wa 22. Igitabo cya mbere cya Mose cyitwa Itangiriro, kimwe mu bitabo 5 Mose yanditse. Uriya mugabo Mose yari umuhanga, Imana yamukoresheje yandika ibitabo 5. Ndashaka kuvuga ku gitabo kimwe yanditse, igitabo cyitwa Itangiriro, ibice 30, umurongo wa 22.
hari ijambo rivuze ngo Rasheli abyara Yosefu. Bibiliya yavuze mu murongo wa 22 ngo Imana yibuka Rasheli iramwumvira, izibura inda ye, asama inda abyara umuhungu, ati Imana inkuyeho igitutsi. Imana ishimwe. Amen. Turi ku ntego ivuga ngo Imana iribuka. Donc Imana ijya yibuka. Bantu muneze amatwi ndagira ngo nkumare impungenge, nubwo turi ku channel yacu cyangwa se televiziyo yacu dukorera yitwa Bigira Iherezo, ariko uyu munsi Imana yashyizeho ijambo rivuze ngo nimbwire isi babwire ko Imana ijya yibuka. Amen. Haleluya. Imana yibuka Rasheli. Uyu Rasheli ninde? Iyo tuvuga Bibiliya tujye dusobanura ibintu tunumva. Nuko intandaro, inkomoko, Rasheli, kuki Bibiliya ivuze Rasheli? Rasheli Ikaba ari isano no kwibuka. Rasheli ni muntu ki? Rasheli ava inda imwe n'umukobwa bitaga Leya. Rasheli, uyu mukobwa yari umukobwa w'igikundiro. Mwibutse ko uyu Rasheli yari murumuna wa Leya. Yari umukobwa mwiza cyane, ariko ku buranga bwe. Haleluya. Mana ishimwe. Amina. Ku buranga bwa Rasheli. Ariko murankurikiye. Ndi kukumva. Uyu Rasheli ngo igihe cyarageze, murabizi ko Yakobo yigeze yatendera Rasheli imyaka 7. Turabyibuka. Murabyibuka. Bivuze neza. Ngo agiye gusaba amutendera imyaka 7. Sebukwe arongera, kubera ko ngo mu Bisirayeli cyari kizira, ntabwo bari gutanga murumuna w'umukobwa basize mukuru. Mu yandi magambo, murambara gatoya, Rasheli yari murumuna wande wa Leya. Noneho Leya yari ari aho ngaho, noneho Yakobo ngo akorera imyaka 7. Noneho abantu bakera bari batangaje. Nuvuga ngo nkuko twebwe dusaba ku manywa, hanyuma tukajyana umugeni ku manywa. Ari ibintu biraba bizwi official, atarijyana byagenda nijoro. Abantu bakera rero ngo baba baraguhekaga, ukajya gushaka umugore ariko utanamuzi, utanaramunambagira. Nuko byari biteye. Noneho ngo Leya bamufata nijoro. Uwo munsi Yosefu yari burongorereho, bakoze ikintu gikomeye. Sebukwe yakoze ikosa rikomeye, ryatumye Yosefu ababara, agaruka kandi gukora ibihe, kongera gushaka undi mugore, kuko yari yarakunze Rasheli. Akoze ko hari ikintu nubwije, uziko imico yo muri Isiraheli ijya kumera nk'iyo mu Rwanda. Ubundi biragoye ko wavuga ngo ugiye gushyingira umwana mutoya umukuru akiri aho mu rugo, uba wumva ko ari ikintu kigoranye. Ariko muri iyi minsi ntabwo ariko bimeze. Ntabwo ariko bimeze muri rusange, ariko urebye mu mico yacu n'ibyo byo guhekera abageni bakabajyana batabazi, mu mico yacu natwe byabagaho. Ubundi buriya aba bahanga bavuga ko Isirayeli wari ijya kumera nk'u Rwanda. Ntabwo mbizi neza, ariko njya mbyumva gutyo. Hanyuma icyo nshatse kuvuga ni iki? Nshatse kubabwira ko Rasheli uyu yari we murumuna wa Leya. Hanyuma Leya kuko yari mukuru, ntabwo bigeze zita ku buranga bwe. Yaravuze ngo mu Bisirayeli ntabwo ibi bintu byaba ari byo. Reka dufate Leya tumushyingire tumushyingire Yakobo. Ni Yakobo. Kuko Yosefu ahubwo ni umuhungu wa Yakobo, ahubwo yabyaye kuri Rasheli. Rasheli niwe yabyaye Yosefu. Mana ishimwe. Ndetse kubabwira ngo Imana iribuka. Rasheli rero uyu nk'uwari warakunzwe nande na Yakobo. Yakobo ntabwo yigeze amuhabwa, ahubwo yahawe ibitari ngombwa. Mu mvugo igezweho, donc yaratuburiwe. Twabivuga gutya. Yaraguraniwe muri yaraguraniwe. Ariko dutekereza gutereta umukobwa aho kugira ngo bamuguhe bakaguhuta ari utanigeze nakunda. Ari ikintu byatana ku mutima. Ari nkanjye ntabwo byakunda. Tujye tubwizanya ukuri, nikundira umukobwa bamayo ntakunze, urumva ni ikibazo gikomeye cyane. Ariko ngo Rasheli nubwo byari bimeze gutyo, yari irakunzwe na Yakobo. Noneho ngo bamaze kumushyingira, nuvuga ngo Yakobo yaragiye ajyana bamushyira Leya. Sebukwe amuha Leya, bararyamana atanabizi. Yakobo ngo abimenye, aryamye ngo mu gitondo abyutse nk'umwambu yarebye umugore. Ntabwo yiyambuye kwiyambura n'indi mvugo ya cyane. Ngo abyutse ngo asanga umugeni yagombaga guhabwa ntabwo ari we. Nibutse abantu ko ari igihe Satani atuzanira ibintu bitari muri gahunda. Akaguha ikintu kitari muri gahunda. Ahangaha nzabigisha ikintu cyitwa gutegereza isezerano ry'Imana.
hari igihe umuntu ategereza isezerano ry'Imana akagira ngo isezerano ry'Imana ntabwo ripfa kugerwaho, bisaba kugira gute? Kwihangana. Ubundi ibisubizo by'Imana nitegereza, urumva? Icya mbere nitegereza, nayihangane cyangwa ntibishoboka. Burya hari igihe tujya kwaka Imana ikintu ikabona ko kidakwiriye, ntabwo bishoboka, bitewe n'impamvu zawe bwite. Ntabwo Imana ihita ipfa kuzana ibintu byose, ugomba gutegereza. Yakobo rero ngabonye umugeni we, ahita asubira kwa sebukwe, aramubwira ati wampfunyikiye, wampaye umugeni kubera iki? Sebukwe aramubwira ati rero ntigeze amumenera ibanga ry'uko mu Bisirayeli gushyingira umwana muto mukuru agihari ari bibi. Yaramubwiye ati rero mba waramukunze, nawe mutendere umukorere indi myaka. Nimba hari umuntu wateretse kuri iyi si agatereta akanavunika mu mvune zo gutereta, ni Yakobo. Imyaka 14 numvise mu mateka ya hano hafi bateretse igihe kirekire ni mama Lionel. Tunamusuhuza uriya mubyeyi, usubije mama Lionel, turamukunda cyane. Urumva akurikira Yakobo mu gutereta no gutereta. Hari abantu bababaye, ariko nanjye ntereta byaramvuniye. Uzi impamvu byamvuniye? Kuko jyewe madamu wanjye yabanaga n'ubumuga. Ndabyibuka amagambo abaye menshi, bakanca intege. Erega dufite abacantege muri uru rugendo, bakanca intege, mureke. Ariko umugambi Imana burya ni mwiza. Hanyuma rero sebukwe wa Yakobo amubwira ko agomba kongera gutendera Rasheli cyangwa kongera kumukorera. Amukorera indi myaka 7, ubwo si imyaka 14. Mu yandi magambo ni imyaka 14. Amaze kuyikwiza ahita amujyana nawe aramurongora, atunga abagore 2 bava indimwe. None Bibiliya ivuga ki? Bibiliya ivuga ngo Leya ngo agirira umugisha k'Uwiteka, ngo arabyara, amaze kubyara abyara umwana wa mbere, abyara uwa kabiri, uwa gatatu, mukuru atarabyara na kamwe. Umva ikigeragezo turimo bene data. Hari igihe Imana yemera ko umuturanyi wawe arya uraye, akarya rimwe. Hari ibintu nabonye muri iyi korona. Hari bibaho kushobora guturana n'umuntu akoresha ibisuperi 8, wowe no kuzuza kimwe byagoranye. Hari ibintu nabonye muri iyi korona, nabonye aho abantu barya bonyine, bagafata amamodokari bagapakira. Hari umukene uri aho ntamuhe n'igiceri cy'10. Imana ibababarire. Uzi ko ntabwo mbese ibisambo, ariko hari ibintu twabonye. Robe, ndagira nkubwire ko hari abantu bafataga imodokari bakuzuza, wowe ukibaza ngo genda bigenza gute? Uretse Imana yonyine yadutunze muri korona. Bivuze ngo uyu muntu wabyaye undi ntacyo afite, nta rubyaro arabona, urumva ikindi gihanda, ntiyitaye ko bava indimwe. Ntekereza ko yamukinaga ku mubyimba, sinari mari, ariko byumvikana ko n'umugabo we atamwishimiraga neza. Rasheli asenga Imana. Haleluya! Ndashaka kubabwira ngo Imana iribuka. Mu gusenga kwa Rasheli ntekereza ko yagiraga amarira. Aha ndaza kongera kuvuga ku mugore bita Hana. Ndaza gusoreza kuri Hana, baza kujyaho amateka amwe. Hana, haleluya! Imana ishimwe. Ni Imana yibuka. Bantu mukurikiye Bigira Iherezo TV, ndagira ngo mbabwire ko nta kidagira iherezo. Imana yibutse Rasheli. Numva raba, Imana yibutse Rasheli mu gihe kirekire atabyara, byaje kugira iherezo, arabyara. Bibiliya yavuze iki? Biravuze ngo Imana iri mu ijuru yibuka Rasheli. Haleluya. Iramwumvira, irangije ngo izibura inda ye. Biba bigize iherezo, bigira iherezo. Ariko ndafashijwe tewe. Reka tujye tuvugisha kuri Imana igumugisha. Hari n'ukuntu umuntu agira iyerekwa rinini cyane. Igumugisha we wagize inzozi zo gushinga televiziyo nk'iyi. Iri jambo bigira iherezo. Mu yandi magambo, umuntu wabuze urubyaro uyu munsi amenye ko Uwiteka ashobora kuzibura inda ye, urumva, agakikira. Haleluya. Hazabyara. Imana yahaye urubyaro Rasheli. Ndaza kuvuga ku muntu bita Hana gato ubundi dusoje. Nababwiye ko ntazajya mbatindira ku mpamvu z'uko mbakunda cyane. Ibintu bitinze nababwiye ko biba bibi. Birapfa tujuru. Excess of movement. Uyu mubyeyi Leya, Imana ngo yazibuye inda ye. Ndashaka kuza kukubwira ngo Imana izibuye inda yawe. Birashoboka ko akazi kawe kazibye. Ndewe ntabwo ari y'urubyaro gusa. Haleluya. No mu kazi kawe karazibye. Ubundi mu buryo bw'umwuka inda yo gutwita cyangwa no kubyara ni icyanezeza umutima w'umubiri n'ubugingo. Haleluya. Indezi zijya zizi. Ariko Imana yavuze ngo Imana iribuka.
Mana ishimwe, Mana yibutse Rasheli, namwe irabibutse abantu bari mu mahanga, muri mu bihugu byo hanze, muri muri Afurika. Ndagira mbabwira ngo mwe mukurikira Bigira Iherezo TV, ntanze itangazo, ntangariza Satani, turamubwiye ngo Imana iratwibutse. Umva irindi tangazo. Haleluya. Ikuzimu babimenye ko Imana yarazibye yose. Umenye ko Bibiliya iravuze ngo yibuka Rasheli. Mana ishimwe. Amina. Yibuka Rasheli. Bivuze ngo ari igihe inzira iba yazibye, abantu bose bakajya babona ko ibintu byose byazibye. Ariko mumenye ko dufite Imana yibuka. Haleluya. Imana iribuka. Ngo yibuka Rasheli zibura inda ye, ngo asama inda, ngo amaze gusama inda, ngo ahita abyara umwana w'umuhungu, ngo amwita Yosefu. Yavuze ijambo ryiza. Rasheli ahita avuga ngo Imana ishimwe ko Imana inkuyeho igitutsi. Mu yandi magambo byari bigize iherezo. Iyo ibintu bigize iherezo uhita uvuga ngo Imana ihimbazwe, inkuyeho igitutsi. Uzi ko ahangaha numva ishema icyanga cy'ijambo ry'Imana. Ubundi Imana ishobora kukwibuka. Yego. Twavuze ngo hari igihe abaturanyi baba bateretse ibisuperi birenga 8 10, wowe no kuzuza kimwe byabaye intambara. Ariko nkubwire ngo Imana igiye kukwibuka. Ishobora gufata ikintu ikwibukishije, ikintu kimwe ikwibukishije, kiba kivunjemo 10 na bingahe. Urukumva kiba kivunjemo 10 na bingahe mu byo sinzi uko nabivuga. Nyine ufata agaciro Yosefu yagize, ufate n'akandi kabavukana nabo, usibye akagambane no guhemuka nta kindi. Ariko Yosefu ari mu bagabo Imana ihamiriza mu isezerano rya nta kindi nuko yaje mu gihe cy'Imana. Iyo umuntu aje mu gihe cy'Imana, hari igihe nzababwira igihe cy'Imana, iteka ryose igihe cy'Imana iyo kigeze, n'umuntu uje mu gihe cy'isezerano ry'Imana aba umuntu udasanzwe akora n'ibidasanzwe. Kuko Imana kenshi ishobora kuba yaramwizigamiye ivuga ngo ninza nzashyiraho iherezo. Haleluya. Bigira Iherezo. Dushaka ko dusoreza kuri hano. Ariko umubyeyi Rasheli aranejeje. Yavuze ngo Imana ikimwibuka, atavuga ngo Imana inkuyeho igitutsi. Bantu muneze amatwi, Imana ibakuyeho igisuzuguriro. Wari warabuze urubyaro, Imana nikumpera urubyaro. Wari warabuze umugabo, Imana niguha umugabo. Wari warabuze uko washaka, Imana niguha urushako. Imana igukureho igitutsi mu izina rya Yesu. Robe genda hanuye Theoneste, Imana nigukureho ikintu cyitwa igitutsi. Haleluya. Bantu mukurikiye Bigira Iherezo TV, turaha turi guhanura, duhanuye itangazo, duhanuye ubuhanuzi bivuze ngo Imana ibakuyeho igitutsi. Imana ikureho igitutsi. Ibakureho igitutsi. Igitutsi ku bantu b'Imana ni cyinshi. Gisuzugurira umaranye igihe, Imana ikigukuyeho. Mana ishimwe. Igihe umuntu aguhagarara imbere akavuga turiya mugore n'ingumba nta kintu azagira, ariko mwumve ko uyu mugoroba tubwiye abantu ngo Imana ikuyeho igisuzuguriro, Imana ikuyeho igitutsi. Donc itanze bituma igisuzuguriro kivaho. Imana ishimwe. Urancokoza, uraza gutuma mvuga ku mateka yanjye. Uzi ko Imana igiye kunkuraho igitutsi. Jewe maze igihe imyaka 4. Ariko reka tunavuge nanone tujye imyaka 4 niho igitutsi n'igisuzuguriro. Tureke n'ibyo Imana igiye gukora. Umuntu ukuzi ejo bundi 2019 reba ukuntu usigaye umwana byonyine. Haleluya. Ntabwo ari ukwiyemera abavandimwe, hari ibintu Imana yakoze, Imana nkuyeho igitutsi. Uzi ko umuntu umwe mu iteraniro ahantu navuze yigeze ambwira ngo wagira ngo warwaye ryari, kubera igihe. Ubundi igihe kigufata mu gihe cyawe kikagutereka mu kindi gihe kigurinda ikindi gihe. Igihe kigufata mu gihe cyawe kikagutereka mu gihe cyawe kikurindirije ikindi gihe. Mu yandi magambo iki gihe cyanjye ni iki nari ndindiriye, kuko jyewe ndabyibuka neza 2017 niwo mwaka wambereye mubi mu myaka yose. Nibwo nabuzemo umugore wanjye nkanura nk'urujanga rwo mu kivu. Nzabaho ubuhamya. Ajya nzabaho ubuhamya. Hari icyo Imana ivuga ku bugingo no ku buzima bwawe. Buri Imana igiye kugukorera mu muryango. Nshuti yanjye, bavandimwe munkurikiye kuri Bigira Iherezo TV, ndagiye mbabwira ngo nta kitagira iherezo. Theoneste nariza amarira, barababeshye ngo umugabo ntarira. Umugabo ararira, ariko bigira iherezo. Bigira Iherezo amarira akarangira. Umunsi wa none ndashimira Imana. Amen. Nanjye igitutsi cyambayeho. Uzi gupfusha mu mugore mu muryango bagahita bakwita umuntu umuteramwaka. Ugahita doke wari umugabo. Ubu ngubu uretse ko abantu baramuguye, yabundi niyitaga icyo ntazi. None se reka nkubaze Robe, hari abakobwa bo mu minsi y'imperuka amara kubyara rimwe yabyara kabiri, hemwe n'abamama bamaze gushaka. Ubundi Bibiliya bo ibiti bisubazi ko umuntu yashatse urushaka rukamunanira akajya mu rugo agasubira iwabo, ngo Bibiliya ivuga ko ari igisubazi. Ikinyarwanda cyiza ni igishubazi. Ikinyarwanda. Noneho rero aba bantu bageze mu rugo ntibajya bemera ko ari abagore. Ibabikora.
mu gifaransa baravuga ngo ntabwo ahura n'umukobwa wabyaye rimwe cya kabiri ab'iwabo ntakwemera ko ari umugore akwemerere abura umugabo ahita avuga ngo je suis fille mère. En tout cas, donc, ce n'est pas une fille ou bien ce n'est pas une mère. N'icyo ubwo nimba atari umugore hari n'umukobwa fille none wumva atari amagambo abiri inyito ebyiri fille ni umukobwa mère ni umugore ibyo bintu urumva bijyana none nk'ubu nanjye napfakaye njye narapfakaye bantu munkurikiye maze imyaka 4 ubu ngubu mbega risope ubundi nabikoresha ubushakashatsi nsanga njye ntabwo nzi icyo ndi najyaga mvuga ngo ndico ntazi ariko nsanga sibyo waguhuguye nanjye nongera akantu gatoya ubundi umuntu uri mu mugambi w'Imana yego naho yanyura mu bintu bikomeye cyane kuko ntabwo Imana ubwo yari imenya ko umuntu ari mu mugambi w'Imana wonyine gusa umuntu ubwo arabimenya ko ari mu mugambi w'Imana yego sibyo na Satani ubwe n'ingabo ze bamenya ko uri mu mugambi w'Imana ni nayo mpamvu batera ibitero shuma ku muntu uri mu mugambi w'Imana naho twapfusha Bibiliya iravuga ngo naho amashyo yashira mu biraro ibintu byose bikarangira pfa kuba turi mu mugambi w'Imana Imana ibigufiteho ikindi kintu kidasanzwe kandi akenshi nabonye Imana yita ku bugingo Imana ishimwe uziko icyo gitutsi nanjye nakigendanye imyaka 4 ndashimira Imana ko igiye kunkura igitutsi soreze kuri hano nkuko nabasezeranije soma ijambo ry'Imana igitabo cya mbere cya Samweli ibice byaho ni 2 hanyuma dufata akanya dusenge mbibutse ko Imana yibuka kuri Imana iribuka mfite ibimenyetso birenga kimwe nk'uko umuririmbyi yabivuze ndetse bitari 2 bitari 3 Imana yagiye inyibuka Imana ishimwe ndashaka kuzabwira abantu imbaraga z'Imana haleluya Bibiliya iravuze ngo igitabo cya mbere cya Samweli ibice 2 umurongo waho wa 5 haravuze ngo abari abakungu baraca inshuro kandi abari abashonji baradamaraye ndetse wari ingumba yabyaye 7 kandi wabyaye benshi aracebye Uwiteka arica agakiza ashyira ikuzimu kandi agakurayo Uwiteka arakenesha agakenura acisha bugufi agashyira hejuru akura abashene mu mukungugu ashira hejuru abatinda bakuye mu cyavu ku cyavu kugira ngo bicarane n'ibikomangoma baragwa intebe z'icyubahiro kuko inkingi z'isi ari iz'Uwiteka kandi nizo yayishyizeho tuve twese ngo amen amina ngo abari abakungu Imana yibutse Hana yari yarashatse ashakana n'umugabo bitaga Elukana ngo yakundaga Hana ariko Bibiliya ivuga neza ko yari Imana yari yaramuzibye indi byara nawe ariko ngo Hana mu gusenga ndabyibutse neza ngo Hana ari gusenga ngo yageze n'igihe kubera igihe cy'Imana kitaragera ngo n'iminwa ye ntisuke umutambyi bitaga Eli amusanga mu rusengero baramubaza ngo wa mugore wabaye ute kuko mbona usa nk'uwasinze ngo mubwire ijambo ryiza aramubwira ngo mukozi w'Imana je ntabwo nasinze nk'uko ubitekereza muntu w'Imana ahubwo mbitewe n'agahinda kari mu mutima wanjye bitewe n'umubabaro ufite mu muryango bitewe n'igihe magazemo aramubwira ngo bite madamu ahita amubwira ijambo ryiza umuhanuzi w'Imana aramubwira ngo undi mwaka nk'iki uzaba ukiki umwana w'umuhungu arabyumva bita mu gutwi ahita aho ngaho mu rusengero ahita ahagarara mu ijambo ahita higira umuhigo mu nzu y'Imana aravuga ngo Uwiteka nunkuraho igitutsi haleluya nunkuraho igitutsi ukama umwana w'umuhungu nunkuraho igisuzuguriro Imana ishimwe haleluya aravuga ngo nunyibuka Mana ukankuraho igitutsi n'igisuzuguriro uyu mwana nzamugutambira abo umukozi wawe mu nzu yawe ahiga umuhigo hashize iminsi atangira kumva ubundi Imana ikoze hari utuntu wumva iyo Imana ikoze hari utuntu wumva atangira kumva utuntu mu magambo makeya ibintu byawe bimubayeho yari amaze igihe ntabyo yarazi kumva ashobora no kuba yaragendaga akareba mukeba Bibiliya kuko ifite ukuntu imuvugaho amukina ku mubyimba reka dusoze tuvuge Imana iribuka Penina uyu nguyu yari mukeba we Elukana yari yaramushatse nawe ngo Imana yaramuzibuye undi aba bantu menya bari bafitanye amateka ajya kumera kimwe Imana yarazibuye inda ya Penina rero ubu dufite abantu benshi ba Penina akabona akazi kawe kahagaze akaza kuguhagarara hejuru hari ahantu nabaye
ndi kumwe na madamu simpavuye ku mpamvu zanjye, umugore akazinduka yari umuntu ukomeye akaza kureba mu gikoni cy'iwanyu ko twariye ko madamu yatetse kandi ntibyamurebaga, abo ni ba Penny. Akaza kugenzura rimwe na rimwe iyo umaze gushaka hagashira ukwezi, amezi abiri, amezi atatu, hari igihe baza kureba bagatangira kugenzura inda y'umugore. Ese harimo akanura, abo ni ba Penny. Barareba iki kugeza Imana iyo kigeze, Imana ikoraho umuntu igisuzuguriro n'igitutu. Haleluya. Hanyuma ndagira ngo dusoze, Imana yumva umuntu bita Hana, iramusanga ngo nawe Imana uzibura inda ye, abyara umwana yitwa Samweli, bisobanuye ngo usabwa Imana, usabwa Imana. Imana ishimwe, ngo ahita ahigura umuhigo, amujyana mu nzu y'Imana, amutambaho igitambo cyangwa se amurekera mu nzu y'Imana nk'uko yasezeranye. Ndagira ngo dusoze nkubwire ngo Imana iribuka. Hari ishusho yitarinza mu bwonko, urumva ubundi Bibiliya Samweli hari umurimo mu itorero afite ukomeye cyane w'umutambyi. Burandi gushushanya mu materaniro, mama we atangiye gushima Imana ahagaze. Hari ubundi tujye tubigisha ukuri, hari ukuntu byara umwana niyo yaba umwe wenyine akaba akubye abandi bantu. Reka dusoze tubwire abantu ko Imana yibuka. Ndagira ngo mbahanure mbabwire ngo Imana irabibutse. Ababyeyi mwe mwari mwarabuze imbyaro, Imana irabibutse. Wa mugabo w'akazi kawe kari karahagaze, Imana iributse. Kuri bigira iherezo, Imana ishizeho iherezo. Kuri icyo kigeragezo, kuri iyo ndumaranye igihe itavuka, Imana irakwibutse, irabyawe. Haleluya. Imana iguhaye ubukwe, Imana igukoreye ubukwe. Hari ibintu Imana ikoze nta muntu igishije inama. Yo haleluya. Hari ibintu Imana ikoze ishizeho iherezo, nta muntu igishijeho inama. Haleluya. Hari ibintu Imana ikoze, ariko ntabwo munyumvishije. Hari ibintu Imana ikoze ntawe igishije inama, ibishyizeho iherezo. Donc usenge magambo, Imana iributse. Imana iributse. Mana turagushimiye. Haleluya. Igitumye tugushima. Haleluya. Dufite ibihamya by'uko wibuka. Ikindi cya kabiri, tuzi neza ko uko wari uri kera n'uyu munsi ni kuri, ndetse n'ahazaza ni kuri. Tugushimiye ko wibuka. Iyo wubuye dosiye ukibuka, uzibura inda zitabyara. Iyo wubuye dosiye ukibuka, uzibura abamadosiye yabo yubitswe. Iyo wubuye haleluya. Iyo wibuye dosiye abamadiplome, turabizi ko coronavirus hari ibintu yagiye isiba, nabyo turabizi neza ko n'ubura dosiye. Haleluya. Wibutse hari ibintu bizazibura. Imana ishimwe. Urakoze, turagushimiye ku ijambo ryiza twumvise. Umukozi wawe nawe ugumye kumwagura nk'uko waguriye imbago ya Besi, umugirire neza kuko arakibuka ineza n'imbabazi zawe. N'abadukurikiye bose bakomeze bazirikane ko Imana yibuka. Amina. Dusenze twizeye ko iyo yibuka iteka ryose. Amen. Ndagira ngo sengera umuntu wabuze urubyaro. Iri jambo ntabwo nagenda ntarisengeyemo. Sengera umuntu wabuze urubyaro, sengera umuntu byari byaranze, nkubwire ngo Imana irakwibutse. Mana Data, sengera umuntu wese wabuze urubyaro, sengeye uwo mu rugo byari byaranze, netotalazo drayi binishadosta. Turasenze imbaraga z'Imana, duhamagaye imbaraga z'Imana. Dusengeye abantu bari ku isi, dusengeye abari muri Amerika, dusengeye abantu bari muri Asiya, dusengeye abantu bari mu Burayi, dusengeye Abanyafurika, Abanyarwanda muri rusange. Umuntu uzakurikira Bigira Iherezo TV azumva imbaraga z'Imana. Iyi nda nivuke, iyi nda nivuke. Wewe umaze kugira imisago kuntu ugasagiza, ndagira ngo nkuhanurire, nkubwire ko Imana iguhaye urubyaro. Ndagira ngo nkubwire ngo ni Imana yibutse. Yibutse Abanyarwanda, ni Imana yibutse Abanyafurika, ni Imana yibutse itorero. Haleluya. Ni Imana yibutse. Tugushimiye ko twibutse nk'Abanyarwanda. Dusengeye igihugu cyacu cy'u Rwanda. Abanyarwanda nutwibuke Mana, wongere utugarurire ibihe byacu. Itorero ryacu rya ADEPR, itorero rya Katolike, Abadivantiste, Mana turasengera emwe n'Abasilamu, twongerera ibihe, wongere utwibuke Mana Nyiringabo. Wibuke ibihe twagiraga, wibuke ko twasengaga, wibuke mu nsengero ukuntu twabaga tumeze. Turakwinginze wongere utwibuke Mana, utugarurire ibihe byacu, wongere udukureho igitutsi n'igisuzuguro. Turagushimiye rero kuko uzi imirimo mu isi yose, mu izina rya Yesu. Amen. Imana duhana umugisha. Turagushimiye wowe wari udukurikiye kuri Bigira Iherezo TV. Ejo n'ejo bundi tuzakomeza, ntabwo akazi tukarangiye. Icyo Imana duhamagariye ni ukuyihuza n'abantu, nayo byaba ngombwa ikaduhuza n'ibirayi. Ibona ngo ariko ko ari ngombwa. Murakoze cyane. Asante sana.